Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavuta TV online, nizere ko mumeze neza cyane kuri mwe mwese mukomeje gukurikira ibiganiro tubagenda tubagezaho. Nkuko rero twabibasezeranyije, ubu turi kuri Barafinda, episode ni ya gatandatu, niho tugeze. Ubu noneho Barafinda agiye kudusobanura hano, afite urutonde rw'inyandiko mbona hano agiye guhera kuri kuya mbere, agenda akomeza dusobanurira atubwira buri nyandiko ivuze iki hano. Barafinda, tubanze dusuhuza abantu bakurikira Mavuta TV online. Murao neza Umubavu TV online. Tubahaye ikaze mwese mu majyaruguru y'u Rwanda, burasirazuba, burengerazuba n'amajyepfo, bose tubahaye ikaze ku Mubavu TV online. Hanyuma Barafinda, abantu bagiye bagaruka bakavuga batari ko Barafinda kuki aba yambaye karuvate ubona idafunze neza, bakavuga bati Barafinda koko ntabwo yaba afite ikibazo mu mutwe. Oya, imyambarire n'ibitekerezo no gusesengura umuntu adasesereze nibyo by'ingenzi. Naho imyambarire ni nk'uko umuntu yagenda atambaye mu muhanda ariko ari muzima, ahubwo abamureba bakamwitiranya, aho niho ruzingiye. Dukomeze rero, hano turi kubona inyandiko nyinshi zitandukanye, turi kubona hano amafoto atandukanye. Turagira ngo utangire uhere hano, tubwire bishatse kuvuga iki hano. Turi kubona ngo national examination. National examination n'abana bacu bakubutse mu bizamini iby'uyu mwaka wa 2019. Ariko mbere yuko tujya mu mizi y'aba bana babiri, katubanze turebe ababyeyi bababyara. N'uyu musaza Barafinda Sekikubo Fred mu busore bwe, na First Lady mu bukumi bwe, ni abantu bakataraboneka. Ndabagutuye Mubavu TV online. Ubu butumwa bugeze ku isi, barebe ko Barafinda ari umusaza na First Lady ari umukecuru, bakuru babakuze, bakuru babakiri bato. Niyo mpamvu ndi umusaza w'imyaka 250 mu bwonko na First Lady bwarankurikira. Then hano urumva Barafinda Sekikubo Fred abavuga mu myambarire ye, urabona ko yambara neza smartly kuva kera gacya agatebeza, urabona ko natebezaga nabaga mfite n'irinete uraribona rireba kure. Nashaka guhagarara hano nkaba nareba muri Kenya cya Uganda, indege yazamuka ku mupaka w'igihugu ndimo, nkaba nabimenye nkamenya n'ikihatse muri iyo ndege ikirimo. Urumva umusaza wa kera, umusaza yoka, umusaza w'akataraboneka. Urumva niyo mpamvu nababwiraga nginze nk'umusaza w'akataraboneka. First Lady ari hehe? First Lady aze bamurebe. Umubavu TV online ushatse kugira ngo kwereka Abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'ababa mu mahanga n'abanyamahanga bo muri East African Community na Afrika yose, USA tu Leta Zunze Ubumwe za Afrika, hanyuma n'isi yose. Birumvikana nitufata u Rwanda tukarugira umurwa mukuru wa Afrika, bizaba uburyohe bw'ibihekane, na Afrika tukayigira umurwa mukuru w'isi, bizaba uburyohe bw'ibihekane bwa kabiri. Birumvikana uyu niwe First Lady w'igihugu w'akataraboneka 2019 ku onwards, kusonga mbere kujya mbere hose amateka ariyanditse. Umubavu TV online ukoze umuti. Hanyuma First Lady, umeze ute wowe ko nyuma yaho tuganiriye abantu bagiye banagaruka bavuga bati jyamanye nkata abantu burya iyo babanye ibitekerezo birahura birasa, ubusanzwe ubundi tubwire Barafinda mukundi iki? Murakoze rwose banyamakuru dukunda, kandi mu buryohe dusangiye na guverinoma zose zo muri isi. Ujye umbwira abanyamakuru ati rwose muraba kataraboneka, ati rwose kandi mbatuye umugabo wanjye w'akataraboneka bita Barafinda Sekikubo Fred. Ati uyu ni umuntu uzabashyikiriza rwose imigabo n'imigambi myiza. Ati kandi igituma yamukunze nuko ari umuntu aharanira kuri baretinga abantu babaye abantu bari mu karengane, arabari baretinga. Ati nguko uko yakunze umugabo we, kuko yita kuri kiremwa muntu.
Ya hanyuma barafite dukomeze noneho turebe aya ni amafoto warumaje kudusobanurira y'abana bamaje gukora ibizamini yabase na nyina ubabyara hano iki ni inyandiko ya REB National Examination is 2019 2019 buzurizeho fishi yo kuzakoreraho icya leta birumvikana muri tronkome urumva ni babiri urumva iki ngiki ni cy'uyu mukobwa n'umuhungu birumvikana musaza we nako bakurikiranura nako kuva kera bahoraga mu ikayi ibi niyo mpamvu ubona bafite ibitabo inyoni nkuru kuko itozi ntoya kuguruka birumvikana n'abana biganye abakuru nabo bakunda amakayi amakayi bayakunze nabo arabakunda muri make irage ryiza umunyarwanda hava akagera munyarwanda nyamunyarwanda agomba kuraga umwana we ikaramu n'urupapuro birumvikana none yagera mu cya leta agakora akwakwanya birumvikana bikitwa gukora umuti w'igihugu ukitwa n'umuti mpuzamahanga kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane reka hano tupfundikirire hano gutya hanyuma tukomeze ku mateka y'umusaza barafinda Sekikubo Fred urumva memoir life story cyangwa story of my life barafinda Sekikubo Fred biography urumva iki ni igitabo cy'amateka yanjye urumva rero iki ni ikirangantego cy'abaruda birumvikana kirimo urumuri hagati bivuga gukora saa moya umukozi wa leta nundi wekora ku giti cyakaje saa sita agasimburana na mugenzi we undi akava saa saba akaje saa kumi n'ebyiri nawe akagenda undi agatangira saa moya akaje saa sita za nijoro akagenda n'undi akamusimbura saa saba agakesha umukozi wa leta uhembwa miliyoni enye kuri iyi leta tuzisaranganyemo abantu bane tubahe imirimo ntabwo umuntu umwe ari we wize wenyine ku buryo yakora wenyine ayo masaha yose y'amanywa kanarinda rwara stress n'umusaruro muke ugasanga hirya hino ntibafata ntibatanga serivisi zinoze ntibafata abantu kimwe bafitemo ivangura kubera specialization nge ndaje rero akazi nkasaranganyemo abanyarwanda akazi kakorwaga n'umuntu umwe ku munsi nkasaranganyemo abantu bane iyo mishahara nyisaranganyemo abantu bane ifaranga rigere kuri bose n'imirimo igere kuri bose tugabanye ubushomeri tuburwanye tubutsinde cy'umutwe n'icyo hasi tubigambiriye hanyuma ifaranga nirigera kuri bose rizagira igihugu hirye mbere mu gihugu rihahe ne tuvunja no manyamahanga ifaranga ryacu rikubitabanya ry'abanyamahanga hanyuma ubukungu buziyongera uyu ni umukono wa perezida wa Ruda udasanzwe signature birumvikana nimba umukono wa perezida wa Ruda Ruda president and founder perezida Ruda na fondateri kizigenza hariho amatariki hano iyi tariki 14 z'ukwa karindwi 2015 nibwo twashinze Ruda iba confirmed hanyuma ku itariki esheshatu zo kwa mbere 2016 nibwo baze kuntumyaho kwa Gasana Emmanuel njayo bashaka bakumbaza kubera iki namaganye byo kuhindura itegeko nshinga ryatunganyijwe n'abanyarwanda mu myaka ishize rishasha rya leta y'ubumwe urumva bongera nongera kugaragara ku itariki 15 z'ukwa gatanu 2016 urumva ya mezi yose nari naraburiwe irengero aho ni ku nshuro ya mbere urugamba rwatangiye rw'iyi demokarasi yihuse tubwire uburiwe irengero wagiye he birumvikana nari narashimutiwe kwa gakinya uvuye hariya Rwanda gisi ukazamukamo kidogo ujya nko ruguru za nyenye aho ngaho hari agapango byanyinjijemo ubwo niho naburi werengero nari mfunza amapingwa amaboko n'amaguru no mu rukenyero ndi muri serikeye aho ni ku nshuro ya mbere ariko kugira abahanjyane bari bankuye muri special Kicukiro mu nzu z'abanyapolitiki naho nakubisemo icyumweru hariyo za sekafa ntibangerayo basanze ndi muri koma
nta mazi nabonaga nta cyo kurya nabonaga no mu rugo batazi aho naburiwe irengero ubwo rero abo bose ba police baje abo bamfunze basanze naraguye muri koma niko kunjyana mu bitaro kwa Gasana Emmanuel mu biro bye Kacyiru ni naho bantere niho mu biro bye niho nagangahutse ndi ku maserum kubera nari narishwe n'inzara n'inyota ubwo nagangahutse ari mwondi ubwo rero umuganga warundiho naramubaza ahita nsobanuriraho mperereye ambaza uko byangendekeye ariko ari wenyine bo bagiye ruhande nibwo yambwiye ko ndi kwa Gasana Emmanuel ntibyantunguye nagiye kubona nawe aza n'abandi gutyo bamhagaze hejuru ubwo maze kuzanzamuka bahita banteraho amapingo nanone banshira mu modoka y'amafimi banjyana aho kwa Gakinya ubwo naho ngaho narahatinze birongera iminsi 120 birumvikana n'amezane first lady abo muhamya wo kubihamya nari naraburiwe irengero ariko Imana yakoze umuti narabonetse hano iki ni igitabo cya Ruda birumvikana kiriya tujya tugendana ngiki cya Ruda uyu ni Ruda president inomero yanjye ya telefone 0 7 8 4 2 6 2 hamagarwa amasaha 28 iminsi 7 Kigali Rwanda niho tubarizwa njye umusaza Barafinda Sekikubo Fred igitabo cy'amateka cyaranditswe birumvikana nomero zanjye maze kuzivuga Emeiro ni Mukamaro. FBS F ni Fred B ni Barafinda S ni Sekikubo. Mukamaro na Kamaro nje ndi umunyakamaro. Nze kubagirira umumaro. @gmail.com bose banyandikira na Twitter @yugarwa@gmail.com. Yugarwa hano yuga bivuga Uganda ko navutse ndu munyarwanda ariko mvukira ibugande as Ugandan by stock nkaba naravutse ndu mutungo wabo bantu but Rwandan by nationality rwa ivuga Rwanda nkaba naravutse ndu munyarwanda nubwene gihugu nyarwanda @gmail.com aha Facebook wandikamo bara FBS F na isobanuye ni Fred B ni Barafinda Sekikubo S ni Sekikubo washyira muri Facebook ugasakinga hita yizana Instagram Barafinda Sekikubo Fred sinahatanzwe no kuri Google Plus ndahari none no kuri WhatsApp naho ndahabaye none byose ni Kigali Rwanda I was born on Saturday navutse ari kuwa kane AM mu museso wakataraboneka in Kiraro mvukira mu Kiraro on the way to Deep Village kumuhanda kukaira kumuhanda mu cyaro yo hirya cyane bitandukanye n'abantu bavukiye mu miji in Singo ahitwa muri Singo yo as first born nk'imfura iwacu first born baby son mwana w'imfura w'umuhungu amanga the 20 mu bana 20 birumvikana nibwo mvukana nabo I was picked near the path way inside the clear ubwo urumva navukiye birumvikana kukayira hafi y'icyo kiraro hafi mu kiraro kukayira kanyuraga aho niho navukiye mu kiraro none abanyuraga kukayira aho niho bambonye muri icyo kiraro where I saw son of God there ari naho naboneye izuba ryo witeka ry'Imana was born in Uganda by stock navutse ndi umutungo w'Ubugande ariko but Rwanda ni by nationality ariko nkaba naravutse mvukanye ubwene gihugu nyarwanda now I'm married with 10 ubu nkaba ndubatse mfite first lady n'abana 10 iko sexes ibitsi nabyombi bingana birumvikana the prefix of the names of my sons is rwa akabanziriza jambo kamazina y'abana banje babahungu ni rwa birumvikana but the daughters have the suffix ariko abakobwa bo bakagira gasoza jambo rwa
nabo bakagira gasoza jambo rwa ku izina ryanjye barafinda ku bana b'abahungu tangiza rwa bakitwa rwa barafinda aba bakobwa barafinda ugaheza na rwa ubwo ni barafinda rwa birasobanutse ne umubavu tuvona line hatazagira ubagora nk'ababazangwa abana barafinda ku kibiswa rwa barafinda abandi bakitwa barafinda rwa impamvu niyo kandi impamvu inganururo oro inoro byose uko byagenda kose boss success bear the body name barafinda bose bagenda baba bafite izina barafinda ririmo hagati cyangwa kumera currently ubu ngubu kano kanya tuvugiraho muri iki gihe I am 50 years mfite imyaka 50 birumvikana in Kigali city mu rwa mukuru w'u Rwanda Kicukiro district mu kare ka Kicukiro Nyarugunga sector mu kare mu murenge wa Nyarugunga Kamashashi Sero mu kagari ka Kamashashi but Akindeje village ariko mu mudugudu wa Kindeje oro in Rwanda byose biba hano mu Rwanda in East African Community mu karere kacu k'Iburasirazuba bwa Afrika in Africa muri Afrika in the whole world center mu mwisi hagati kuko Afrika isangwa mwisi hagati indi migabane yose iri ku isi yamanyaguritse kuri Afrika y'imigabane iragenda amazi arayitwara ari ku mugabane wa Afrika uhagaze ku musumari Imana yawushimangiyeho niwo mugabane utarava mwanya wawo ni nawo mvugiraho kano kanya ariko Rwanda nkaba nifuza ko ruba umurwa mukuru wa Afrika birumvikana tukaba dukoze umute kubwiyo mpamvu ikomeye cyane nanone tumaze kubibona ibyo byose ko ari uko bimeze muri mu Rwanda no muri Afrika no ku isi hose ku Rwanda Afrika yari iri hagati ku isi itarava mwanya wacu as international mwarimu nka mwarimu mpuzamahanga book scriber umwanditsi w'ibitabo good and exemplary politician munyapolitike mwiza kandi w'intangarugero in the entire world ku isi yose but basing here in African capital to be Rwanda nshingiye hano mu murwa mukuru wa Afrika u Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afrika birumvikana mbishimangire neza as grammarian nk'umunyarurimi umunyamategeko mu rurimi uvuga ururimi urwari rwose bikurikiza amategeko kandi byubahiriza amategeko amasaha 28 I have come up with 20,000 verbs in 28 tenses nzanye mpagurukanye inshinga 2020 mu bihe bivugirwamo 28 nimba inshinga ziri mu mbundo nshobora kuzitondagura mu bihe 28 abanyarwanda bashonje bahishiwe ndaje bamenye kuvuga neza kwandika neza no gusesengura neza badasesereza gusemura umunyarwanda ni ugiye kuzagaragaza gasobanuye neza kuko yasobanukiwe kandi tugiye gusobanukirwa twese muri rusange kubwiyo mpamvu ikomeye cyane abanyarwanda tusobanukirwa ku isi yose bakanadusobanukirwa nabo u Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afrika kubwiye impamvu ikomeye cyane ntituzakenera abasemuzi mu mahanga yose ahubwo abanyarwanda bazavamo abasemuzi bazasemurira andi mahanga hanyuma imirimo izaboneka muri icyo gisate umusaza barafinda Sekibo Fred munyapolitike mwiza ndahasesekaye kubwiye ngingo rero and above hejuru y'ibyo byose qualitative and quantitative spoken and written English language of the English kubwiye mpamvu ikomeye cyane icyongereza kivugwa n'icyandikwa neza kiza kandi cyinshi gihagize cyakataraboneka mu rurimi rw'abongereza the language of the English ururimi rw'abongereza abantu bari bazi abongereza bitwa gute bitwa English n'ururimi rwabo rwitwa English nk'uko abanyarwanda ari abanyarwanda n'ururimi rwabo rwitwa iki